Korali Isezerano ikorera umurimo w'Imana kuri ADEPR Sumba, paruwasi ya Sumba mu itorero ry'akarere rya Nyamagabe. Ikaba yaratangiye umurimo w'Imana mu mwaka w'1999. Yatangiye igizwe n'abaririmbyi batanu, itangira ari korali itangiriye mu cyumba aho bita ku Kabacuzi. Yagiye irangwa no gusenga binginga Imana kugira ngo umurimo wayo ukomeze waguke ugere ku bantu benshi. Biza gutuma mu mwaka w'2000 yari imaze kugera ku baririmbyi bagera muri 15, ndetse mu mwaka w'2002 irazamuka noneho bayemerera kujya iririmba ku mudugudu. Imigejeje icyo gihe batangiye kubona ukuntu izamuka iririmba ku mudugudu, nibwo banayemereye noneho. Icyo gihe yaririmbaga mu materaniro yo ku Mibyizi, ariko icyo gihe babona birakwiye yuko banayirekura ikagiririmba noneho no mu materaniro yo ku Cyumweru. Nibwo yatangiriye kugenda ivuga ubutumwa aho ngaho kuri uwo mudugudu, ivuga ubutumwa hirya no hino mu maparuwasi atandukanye n'imidugudu. Biza kugera mu mwaka w'2010, mu mwaka w'2009 iza kugira igitekerezo isohora alubumu ya mbere yitwa Ineza, indirimbo z'amashusho, ndetse mu mwaka wa 2017 nabwo ikora alubumu ya kabiri yiswe Ibyo Wankoreye. Kugeza uyu munsi rero ni alubumu ifite, ariko iracyakomeje umurimo w'Imana hirya no hino mu gihugu ari aho bayitumiye, kandi tubona hamwe no kwinginga Imana rwose umurimo w'Imana ukomeza ugenda waguka muri iyo korali. Mwatangiye muri abaririmbyi batanu, ubu ngubu mumaze kugera kuri bangahe? Imana yagiye ikora imirimo yayo rwose, ubu tugeze ku baririmbyi 126 baririmba muri iyo korali. Korali Isezerano yubakiye kuzihe inkingi yubakiyeho imibereho yayo ku iterambere ryayo yubakiye kuki? Nkuko umurimo w'Imana n'ubundi ari ukuvuga ubutumwa, Korali Isezerano hanini ishingiye ku ijambo ry'Imana, kwigisha ijambo ry'Imana, kuvuga ubutumwa mu ndirimbo, gukundisha abantu ijambo ry'Imana, ariko kandi nanone ibyo hanini ikabishobozwa n'indangagaciro yayo nyirizina yo gusenga no kubaha Imana. Mu myaka mumaze mukora ivugabutumwa, ni irihe vugabutumwa mwaba mwarakoze ariko abagora cyane, cyangwa rikabyara umusaruro ukomeye wena ko ati twakoze ivugabutumwa hana ihanya abantu benshi byagenze gutya? Mbese niki mwatubwira wenda ku ngendo zivugabutumwa Korali Isezerano mugenda mukora hirya no hino mu gihugu? Tugenda dukora ivugabutumwa hirya no hino hatandukanye, ariko tujya twicara natwe ubwacu tukicarana n'abagiye batangira umurimo w'Imana muri iyo korali. Wenda twe hari abagiye bazamo vuba, ariko tujya tugira amateka tukayibukiranya, twibuka ahantu hamwe korali yagiye kuvuga ubutumwa, ihageze isanga muri Bibiliya bakunze gukoresha ijambo bita abakonikoni, ku buryo uwo musozi abantu bari bananiwe kwitabira, abaririmbyi bacika intege, mbega biragorana. Hamwe no gusenga rero abaririmbyi baragenda barongera bisubiramo barasenga binginga Imana, biza gutuma hari abantu benshi babasha kwihana, abandi bakira indwara. Mbega kuri uwo mudugudu ihasiga amateka y'umurimo w'Imana yakoze, kubwo abantu babashije gukira indwara bari bamaranye igihe, ariko kandi no kuba barigarutsemo nabo ubwabo, korali ubwayo nayo ikagira imbaraga zituma ibasha gukora iryo vugabutumwa. Ndagaruka nagiye ku bijyanye n'ibikorwa rusange, usibye gusohora wenda alubumu yawe yo gukora ibitaramo bitandukanye, ni ibihe bikorwa mwaba mwarakoze bifitiye akamaro abaturage? Kuko burya kubwiriza abantu bashonje, kubwiriza abantu bafite ibibazo bitandukanye nabyo ntibihagije. Ibyo bikorwa ni nk'ibihe by'indashyikirwa mwavuga muti twakoze. Hari abagurira abaturage mituweli, hari abaha abaturage inka, hari ababuza abaturage ihene. Mwebwe ibikorwa mwishimira mukavuga muti mu mwaka uyu n'igihe iki n'iki twakoze iki turacyishimira, cyangwa se twasuye abarwayi, ni nk'ibihe mubitubwire muri rusange? Bigiye bihari. Twagiye tujya ku mavuriro, ku masantere de sante, ku bitaro, tugasura abarwayi mu buryo butandukanye. Hari ukubafasha kubona ibyo kurya, umuntu uri kwa muganga wenda udafite ibyo kurya tukamufasha.
ariko kandi nanone hari ivugabutumwa buriya rikorwa mu buryo bwinshi. Iyo bije muri ubwo buryo bwerekeranye n'iterambere, natwe ubwacu hari abaririmbyi ubwabo tugenda dufasha kwiyubaka, kubabonera mitiweli, ndetse n'abo hanze tugenda tubafasha, tukaba twabashyigikira mu kubona ubwo buryo bwo kwivuza. Wenda hari imirimo ikorwa buriya akenshi mu gikristo abantu badakunze kugenda bavuga bitewe n'uburyo kibayikozemo, uba usanga ari ibanga ry'umuntu, ariko byinshi byagiye bikorwa, wenda bisaba ko twabanza kwakira uburenganzira kugira ngo tubitangaze bitewe n'abagiye babikora, ariko birahari byinshi byagiye bikorwa kandi bigamije kwamamaza ijambo ry'Imana. Uwo muje mu mujyi wa Kigali umuzanye iki mwavuga nk'impuruza ku bantu bari mu mujyi wa Kigali n'andi makuru arasanzwe, ariko se mwebwe umwihariko muzanye ni Okay, murakoze. Egenda mpere maze nunganire umuyobozi wanjye kimwe byavuze ku bikorwa yenda biri social, hejuru yo kuririmba, hejuru yo kuvuga ubutumwa mu ndirimbo. Twakoze n'ivugabutumwa muri gereza ya Nyamagabe, aho twaririmbye soma ijambo ry'Imana ribafasha kubera na kondisiyo baba barimo, ariko nanone twabashyiriye n'imyenda dufatanyije n'umuryango w'abagedeon, tugashyira na za Bibiliya. Icyo ni ikintu wenda kimwe nagira ngo mwunganire. Kuza muri Kigali rero mu by'ukuri ni ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo. Ntabwo navuga ngo tuzanye ibintu bishyashya, ni ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo buri muri Bibiliya. Ni inkuru nziza y'amahoro, ni inkuru yo kwihana, ni inkuru yo kuvuga ubutumwa bwiza nk'uko ariyo misiyo Kristo yasigiye itorero, kandi tukaba turi abanyetorero. Ntabwo navuga ngo ni ibintu bishyashya tuzanye, ahubwo nuko yenda ari ahantu hashya tuje, mwenda ahantu hari mu mujyi ukomeye, ariko ubutumwa ni bwa bundi, ijambo ni rya rindi, misiyo ni ya yindi Kristo yadusigiye. Nta bintu bishyashya rero duhanze y'ibihangano tuzanye bishya, ariko gusa bizanye n'impurirane z'uko turimo tunasohora indirimbo nshyashya. Ni impurirane vuba aha ngaha duherutse gusohora indirimbo yitwa Iyavuze, n'indirimbo yakunzwe cyane ku maradiyo n'audio. Hari n'izindi ziri inyuma, hari n'iyamaze gutungana yitwa Umutima wanjye. Ni indirimbo nyinshi cyane. Ubwo ni impurirane kwinjira mu mujyi wa Kigali, turimo tunategura alubumu yacu ya 3. Murakoze. Izo ni zihe mbogamizi mubona mu gihura nazo cyane nka korali muri kara gace muherereyemo? Mu murimo w'Imana akenshi ubona nk'uko yenda n'andi makorali agenda abigira, akenshi umurimo w'Imana ukunze gukorwa mu buryo bw'ubwitange. Rimwe na rimwe usanga ari abantu bagenda birwanaho, usanga rero ibigendanye no gushyigikira umurimo w'Imana si benshi babigiramo uruhare. Rero turacyafite imbogamizi yo kubona ubushobozi wenda buvuga ngo twakora ibihambaye, ariko ku rwego tugezeho nabwo dushima Imana, kuko ugereranije aho twavuye naho tumaze kugeza ikirenge, tubona hari ibigenda bikoreka. Iyo urebye wenda nk'uko twaje mu mujyi wa Kigali, ukareba abaririmbye, ukareba wenda abayiherekeje korali, ni ikigaragaza yuko hari abantu bari kugenda bagira ishyaka ryo gushyigikira umurimo w'Imana. Nubwo rero hakiri izo mbogamizi zo kubona mikoro, ariko abantu muri rusange batangiye kugenda bumva ko umurimo w'Imana udakwiye gukorwa ku bwitange bw'abawukora gusa, ahubwo hakwiye kubamo n'izindi mbaraga zifasha kugira ngo umurimo w'Imana urusheho kujya mbere. Hari amakorali atandukanye yo mu itorero rya ADEPR namwe mubarizwamo, mwitirano isezerano rya ruguru mu
mupaka wa Uganda n'u Rwanda Cyanika baririmbye ngo ntabwo wandemanya amahembe, bakora indirimbo zitandukanye zitwa Umurengwe, hari isezerano ryanga i Kigali, hari isezerano mu bice bitandukanye, ariko bikagaragara ko hari andi makorali yo muri ADEPR yagiye ahindura amazina bitewe n'uko yitiranwaga n'abandi kandi bitewe na gahunda ndende babaga bafite imbere yabo, bikaba ngombwa yuko bahindura izina kugira ngo wenda barusheho gukora ibikorwa ntibyitirirwe wenda bagenzi babo bahuje amazina. Ese mwebwe icyo kintu mugitekerezaho, ikintu ushobora guhindura izina, ikintu cyo guhindura izina wenda nubwo mutagitegura nonaha mugitekerezaho iki? Bizaba ngombwa, birashoboka? Kuri twe tubona bidakwiye kuko iryo zina rifite amateka, rifite amateka kuri korali yagiye irihererwamo ubutumwa bwinshi. Imana hari ibintu byinshi yagiye tubwira ku bwa korali Isezerano, tukumvira dusanze ikazi ivuga korali Isezerano, ikazi ihamagara Isezerano. Ibyo rero bituma twumva tutahindura izina, ahubwo wenda ku bw'ubutumwa bwiza tuvuga twarushaho kugenda tugaragaza itandukaniro ry'iyo korali Isezerano ADEPR Nyamagabe, aho itandukanye wenda n'izo korali zindi. Amazina ashobora kwitiranwa n'ibyo, ariko indangagaciro ugasanga ziratandukanye. Tukiri kuri icyo wenda dusanga muri Bibiliya hari abantu bagiye bahindurirwa amazina n'Imana mu bihe bitandukanye. Ikindi wenda amakorali y'i Kigali ibyo byagiye biyagaragaraho nk'abiraheruka kandi akomeye ahindura amazina, nabo bakaba wenda baravugaga ko Imana yagiye baha amasezerano wenda binyuze muri iryo zina, ariko bakaza no kwakirwa guhindurirwa izina. Nagira ngo mbabaze gatoya, ni ubuhe butumwa mwagenera abo baririmbyi bandi cyangwa se ayo matsinda ashobora kuba yarahinduriwe amazina? Ku bw'ibyo ahanini wenda biterwa nuko baba bagiye bagana mu cyerekezo. Hari igihe tubishyira mu cyerekezo abantu bagiye bagezemo, ariko icyo twababwira cyo igihe cyose ufite izina wararyiswe, uretse kuba wavuga ko wenda utaryishimiye, ariko ubundi no mu Kinyarwanda baravuga ngo izina ntirikujije. Twe rero twumva iryo zina ryacu rikwiye gukomeza rikagumaho, ariko nabo kubw'impamvu zabo wenda hari igihe umuntu ahinduka agahindukana n'ibihe n'ibyo, ariko twababwira ngo ntabwo byakabaye byiza kuko umuntu ahora ahinduka, uko ibihe bihindutse nawe ahinduka, uko bihindutse nawe ahinduke. Akwiye kugumana za ndangagaciro ze kandi n'izina rye rikaguma ari ryarindi. Ikindi, iryo zina ntiriduteye ipfunwe, ni izina ryacu dukuranye, izina ntirikujije. Nta nubwo turi igikoresho twe cy'itorero. ADEPR Isumba, umudugudu n'Isumba, paruwasi n'Isumba. Iyo byongeyeho rero ubaye specific Isezerano uvuga iyo ariyo. Ntabwo turi brand commercial, ntabwo turi film commercial ku byenda dushaka umwihariko wacu. Icyo tuzakomeza guharanira izo ndangagaciro zacu zituranga. Naho izina bundi ntirikujije, ni izina rifite amateka twishimiye, ritadutera ipfunwe. Nta mpamvu rero yo guhindura. Wenda tukigaruka kuri icyo we yabivugiraga, iyo amakorali rimwe na rimwe yitiranwa, wavuga wenda indirimbo mwavugaga mwasohoye vuba yitwa Yavuze by Isezerano kwaya, umuntu ashobora guhita yumva ese ni isezerano ya Kabuga Ville, ni isezerano ya Nyamagabe, ugasanga uko kugenda bitiranwa bigatuma hari ibikorwa by'abandi byitirirwa abandi juste. Rimwe na rimwe ukabona amakorali yaragiye ahuje amwe n'amagenda akora iyo kuruse yo kugenda ahindura nyine amazina. Rimwe na rimwe akagira atayahindura avuga ko izina bari hawe n'Imana atari bo bari banaryize. Ubundi mwebwe izina Isezerano ni mwe mwaryize cyangwa mwaryiswe n'Imana? Izina Isezerano tukatwibwira batubwira ko ushingiye. Murakoze, nitwa Habineza Vincent, nkabashinde umujyanama ushinzwe itangazamakuru muri korali Isezerano ADEPR Isumba. Izina Isezerano twarisanzeho, mu by'ukuri ntabwo natangiranye na korali, ariko nyimazemo imyaka 10. Izina Isezerano narisanzemo, ariko naho nagereye muri korali Imana yakomeje kuza idusanga itubwira iti Sezerano, Sezerano. Iryo zina rero ntabwo tugeze twumva twarihindura, cyane ko ibikorwa dukora ni ibikorwa bizana abantu kuri Kristo, ni ibikorwa bihindura abantu, ni ubutumwa bukiza tuvuga.
nubwo twakora ibintu bikitirirwa abandi ntago byaba ari ibibi, byaba ari ibikorwa n'ubundi bizana abantu kuri Kristo. Uwo byakwitirirwa wese nubwo byaba byakozwe natwe isezerano, wenda bikitirirwa korari yo mu majyaruguru kubera ko umuntu ariko wenda ashobora kuza wenda akavuga ati isezerano akarifata ukundi, ariko niba ibyo dukora rwose ari byiza wabyitirira wese, kuko intego yacu nyamukuru si inyungu yenda y'ibintu bifatika cyane mu isi, ni inyungu y'ibintu tuzabona igihe kizaza. Niba dukoze ibintu bihindura abantu nubwo byakwitirirwa undi, ariko bihindura abantu, twebwe ni inyungu kuri twebwe kuko intego yacu yagezweho. Murakoze. Ubu muje mu mujyi wa Kigali, muzaba muri hehe, muzaba muri kumwe n'abandi, ese nyuma yaho mwavuga tubwira audio video bimeze bite, zizaza ryari, intumbero y'ibikorwa muteganya muri iyi minsi, atari ukuza mu mujyi wa Kigali gusa ngo birangire, ibikorwa muri guteganya muri iyi minsi ni ibi? Murakoze. Nyuma y'uko tuvuye i Kigali n'ubundi tuje tubabwira ko dufite indirimbo nshyashya turi gutegura audio. Dufite indirimbo zigera muri 5, nyuma y'izo 5 turateganya gukora izindi album ikuzura tukagira indirimbo 10. Nyuma yo gukora audio n'ubundi tuzakora video, kandi nk'uko nabwiye ko intego yacu ari ukugeza ubutumwa kure, kugeza ubutumwa ku bantu bari hafi n'abari kure. Niyo ntego n'ubundi dufite, nicyo kizatuma dukomeza gukora n'ubundi ntabwo tuzacika intege. Murakoze cyane. Hanyuma rero ku munsi w'ejo biteguye bite, concert iteguye ite, se barabatumiye cyangwa nimwe mugiye kuhakora wenda mwarahasabye, muzaba muri kumwe n'abandi, murabwira icyo abanyarwanda? Murakoze. Umunsi w'ejo uko gahunda iteye, ni igiterane cyateguwe n'itorero rya DPR n'ubundi paruwasi ya Nyarugunga, baradutumiye ntabwo twitumiye. Ubwo gahunda ihari ejo tuzakora amateraniro bisanzwe, nyuma ya saa sita ikigoroba tuzakora konseri. Nyuma yo gukora konseri nyine ubwo intego nyamukuru murabyumva no kwihanisha abantu, kuzana abantu kuri Kristo. Nyuma yaho tuzongera dusubire iwacu kandi dukomeze gukora umurimo w'Imana n'ubundi. Murakoze cyane. Hanyuma rero ibyo bihangano byanyu bihari izo 5 ziri kuboneka hehe? Indirimbo zacu uyu munsi 5 wenda ntabwo arizo dufite zonyine, ngira ngo n'izindi muri rusange dufite hamwe. Niba ari album ya mbere yabanje yasohotse ari bimeze bite? Album ya mbere yitwa Ineza yasohotse mu mwaka wa 2009. Izo ndirimbo zigizwe n'indirimbo 10, ziboneka kuri YouTube yacu, kuri channel ya YouTube yacu yitwa Isezerano Kwaya ADPR Isumba. Ziraboneka izo uko ari 10, ndetse n'indi ya kabiri twasohoye 2017 nayo yitwa Ibyo Wankoreye, nayo iraboneka kuri YouTube, kuri YouTube channel yacu. Izo nanone imaze kujya kuri YouTube ni imwe, ni iyavuze. Izindi enye zisigaye ntabwo turazishyira ku mugaragaro, ariko nabyo turabiteganya muri no minsi. Hanyuma rero nibo murarebwa n'isi yose, abantu bashobora kwishimira bakobwa bati turashaka isezerano rya Nyamagabe, hanyura he kugira ngo wabone? Se kuri Facebook mubaho, ese nimero ya telefone abantu babona bashaka kubatumira, kuko ubutumwa ni bugera kure, abantu bazabakunda bashaka kubatumira ngo muze, cyase bashaka no kuzi wanyu, birumvikana. Muraza kuduha n'ubutumwa bugufi kuba amakorari y'i Kigali atarema aritabira cyane kumanuka nkuko mwe muri kuzamuka umwanya none. Murakoze. Umuntu washaka ibihangano byacu cyangwa washaka kudutumira, nibyo dukoresha Facebook nk'urubuga. Murabona muri no minsi tugomba kugendana n'igihe, koko kuri Facebook turiho, twitwa Isezerano Kwaya ADPR Isumba n'ubundi. Dukoresha na Twitter naho ni Isezerano Kwaya ADPR Isumba, na YouTube channel yacu yitwa Isezerano Kwaya ADPR Isumba, na Instagram nayo Isezerano Kwaya ADPR Isumba. Izo mbuga zose tuzibonekaho. Udashoboye kuboneka ku rubuga rumwe ujya ku rundi, kandi wabonaho amakuru yacu uko waba uyakeneye. Murakoze. Nunganiye, hari na telefone nazo turazifite. Hari telefone y'umuyobozi, perezida wa korari, wenda twayibabwira, 0783 164 211. Si nibyo gusa, buriya
uko isi igenda izamuka mu iterambere, hari inzira nyinshi umuntu ashobora kubonamo amakuru, binashingiye no kuri mwebwe ubu namwe mubaye inshuti zacu, cyangwa se turi kugenda namwe tumenyana. Niba mumenye korali Isezerano, uwababaza amakuru namwe mwayatanga. Aho hose rero ni ahantu umuntu ashobora kugenda avana amakuru agendanye na korali Isezerano ADEPR Nyamagabe. Nizera ko namwe n'ubundi muzadufasha kugira ngo uzumva ubwo butumwa, haba kuri YouTube, haba ku binyamakuru, aho azagenda abona korali Isezerano ADEPR Nyamagabe, uwo yabaza namwe mwadufasha kugira ngo korali abashe kumenya amakuru yayo, kandi ndumva byagenda neza mubigizemo uruhare namwe. Hari indirimbo nshyashya rero mwavuze muri za ndirimbo eshanu mwayitoranyijemo. Iyo ndirimbo biragaragara ko muri eshanu rero mwavuze muti iyi niyo tuzamukanye i Kigali. Amagambo ayirimo, message irimo ni iyihe? Iyo ndirimbo mwayishyitseho muri eshanu, murayiha abanyarwanda mute? Murifuza ko yabafasha iki? Ubutumwa burimo n'ubuhe bw'ibanga? Murakoze. Indirimbo yitwa Iyavuze. Iravuga ngo iyavuze niyo yongeye kuvuga. Mu by'ukuri hari ibintu byinshi twagiye tuvugana n'Imana kandi irabisohoza. Nyuma yo kubisohoza hari ibindi yongeye kutubwira, ari nabwo butuma tubwira abanyarwanda buvuga ngo iyi Mana yavuganye nawe cya gihe niyo yongeye kuvugana nawe uyu munsi. Iravuga ngo ni ukuri ibyo nagusezeranije nzabikora. Nubwo butumwa turi kubwira abanyarwanda ko Imana yababwiye cya gihe, n'uyu munsi niyo yongeye kubabwira yuko ibyo yabasezeranije izabikora. Nubwo butumwa dufite. Kuko akenshi hari igihe wenda usanga korali niba ari zo mu mujyi ugasanga nyine iramenyekana kuko niyo muri Kigali, ariko na ziriya zo mu ntara buriya zirakora. Rimwe na rimwe usanga izo zo mu mujyi arizo ziza zije kureba wenda mu cyaro bimeze bite, bakaza bumva ko wenda ariho bazanye ubutumwa, ariko birakwiye ko nabo ngabo biyo niba barabubwiwe nabo bakagira icyo bamenya, bakwiye kuza nabo bakagira icyo bafasha babandi. Rero ni uburyo bwo gufatanya, kandi haba ari korali, haba ari itangazamakuru, ni umurimo mwiza dukwiye gushyigikiranamo kugira ngo ari uko gukora, ari uko korali ikora, ari itangazamakuru dushyigikirana. Kandi ikindi noneho akenshi usanga abantu bamamaza ijambo ry'Imana ibyabo bidakunze kuvugwa, ugasanga birapfukiranwa. Iki rero ni igihe cyiza cyo kugira ngo n'ijambo ry'Imana naryo rihabwe urubuga, kugira ngo bwa buryo bwose bukoreshwa ribashe kugenda ryamamazwa binyuze muri izo ndirimbo turirimba, ariko noneho n'itangazamakuru ribigezemo uruhare. Imana rero iduhana umugisha kandi ikomeze kudushyigikira kugira ngo uko tubyifuza, haba mu ruhande rwacu nka korali, haba mu ruhande rwanyu nk'abakora umwuga w'itangazamakuru, namwe bizagaragare ko hari uruhare mwagize mu kwamamaza ijambo ry'Imana binyuze muri za mpano na bwa bumenyi mufite mu bigendanye n'itangazamakuru. Binyuze mu itangazamakuru, ariko atari ukugira ngo korali yamamara, ahubwo ari ukugira ngo ijambo ry'Imana ryamamare. Ni uburyo rero twese tugomba gufatanya. Niba twe tuzahimba izo ndirimbo, umunyamakuru nawe akazazigeza hariya hose, urumva ko ni uburyo bwo kwamamaza nyine ijambo ry'Imana. Rero murabizi mu mwanya dufite ivugabutumwa n'ubundi twajemo hariya ku mudugudu wa Nyarugunga, n'ubundi niho tugiye gukomereza. Namwe turabatumiye, muze mudufashe kuvuga ubutumwa, ndetse n'aho bishoboka ibyahakorewe nabyo bibashe kuba byakwamamazwa. N'ubundi dufatanye kugira ngo uwo murimo ukomeze ugere kuri buri wese. Nkumva rero n'ubundi nasoza mbashimira nk'uko twari twabivuze, hanyuma tunababwira ngo nakagaruka nk'uko bajya babivuga mu Kirundi. Yesu abahumurije.